murakaza neza muri studio ya Okfa Company uko musanzwe mudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu no ku ma screen atandukanye. Mwese tubahaye ikaze, tunaha ikaze umutumirwa wacu uyu munsi tumwita ko ari special kubera ko asanzwe akora mu bintu bijyanye n'urubyiruko, tukaba tumwakiriye ari nayo mpamvu tutumubaza n'ikibazo cya mbere, yatubwira amazina ye n'icyo ashinzwe mu kigo cya BDF. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Kwizera Innocent, ubusanzwe nkaba ndi umuyobozi wa BDF hano mu karere ka Rubavu. Ngira ngo ibindi muraza kugenda mubibaza. Murakoze cyane. Innocent uhagarariye BDF mu karere ka Rubavu, akaba ari nayo mpamvu tubise tubaza ikibazo cya mbere, ese umuntu acyumva BDF n'icyo ahita yumva kuri BDF, ko hari abantu bagira ngo BDF ni ONG cyangwa ni banki. BDF ni iki mu magambo make? Ubundi BDF mu magambo arambuye ni Business Development Fund. Ngo Business Development Fund ni ikigega gishinzwe iterambere. So ni ikigega rero leta yashyizeho kugira ngo gifashe abanyarwanda by'umwihariko urubyiruko n'abadamu kwiteza imbere. So umuntu acyumva BDF rero agenda yumva ikigega gishinzwe iterambere cyangwa se gufasha imishinga mito n'iciriritse kugira ngo ibashe kugera ku iterambere yifuza. Uko abidusobanuriye ngo BDF ni ikigo gishinzwe iterambere, ariko akaba ariyo mpamvu tuhise tugira amatsiko yo kubaza manager Innocent, ese BDF ni iyihe ntego nyamukuru ya BDF? Intego nyamukuru ya BDF, leta imaze kubona yuko hari abantu benshi bagorwa no kutabona igishoro gihagije, ese itekereza uburyo ishobora gushyira ikigega cyafasha abantu mu kubona igishoro binyuze mu buryo butandukanye, cyane cyane binyuze mu buryo bwo kubona ingwate zo gutanga mu bigo by'imari. So navuga yuko rero mu magambo make ko intego nyamukuru ya BDF ni ugufasha abanyarwanda mu kugera ku gishoro cyabafasha mu kuzamura imishinga yabo. Murakoze cyane. Manager Innocent, murakoze cyane. Ati intego nyamukuru ya BDF ngo ni ugufasha abanyarwanda kugira ngo nabo biteze imbere, ni ikintu cyiza cyane. Akaba ari nayo mpamvu tugira ngo tubaze ikibazo, ngo ese n'umuntu uhagarariye BDF mu karere ka Rubavu badusobanurira serivisi mufitiye abadukurikiye n'urubyiruko muri rusange? Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo ubundi BDF igira serivisi nashira nko mu byiciro bitatu by'ibanze. Icyiciro cya mbere ni ugufasha abantu mu kubona inguzanyo binyuze mu bigo by'imari. Kugira ngo nk'uko mubyumva, abantu benshi bagorwa no kubona igishoro. Iyo ugiye kwaka inguzanyo muri banki, hari ibintu byinshi banki iba iri bugusaba ingwate, nubwo ingwate ari kimwe mu bintu byinshi banki isaba. So leta rero yarebye avuga ati wa muntu ufite ubushake, wa muntu ufite uruhare rwe, wa muntu wuje kondisiyo banki isaba ariko akagorwa no kutagira ingwate ihagije, yafashwe iki? So rero ni ukuvuga ngo serivisi ya mbere nyamukuru ari nayo yatumye BDF ibaho, ni ukwishingira abantu ku ngwate, aho abadamu n'urubyiruko tubaha 75% kuko aribo bagaragaje yuko bakunda guhura nanone n'icyo kibazo cyo kutagira ingwate ihagije. Abagabo rero batari urubyiruko nuko ngo barengeje imyaka 30 bo tubatangira 50% by'ingwate banki iba yagusabye. Ni ukuvuga ngo niba wenda ugiye kwaka nk'inguzanyo ya miliyoni, kugira ngo byumvikane neza, banki iragusaba nk'ingwate ifite agaciro ka miliyoni n'ibihumbi 300. Kuri miliyoni n'ibihumbi 300 n'urubyiruko ubwo tugutangira 75% bya miliyoni n'ibihumbi 300, ngo nawe ukishakira 25%. Iyo utari urubyiruko ubwo tugutangira 50%, nawe ukishakira 50%. Ubwo iyo ni serivisi ya mbere BDF itanga, ari nayo serivisi nyamukuru, ariyo icyo twita co-product. Serivisi ya kabiri rero nicyo twita inkunga leta igenera imishinga itandukanye. So izo nkunga rero zo zigenda zihinduka bitewe n'amafaranga ahari. So ubu navuga wenda nk'izo dufite ubu ngubu, hari inkunga yitwa RDDP, niyo duha abantu bafite imishinga yo kongerera agaciro umukamo. Uvuga ngo uramutse ushatse nko gukora milk zone, urashaka wenda gukora uruganda rutunganya amata ruyakoramo fromage, urashaka gukora uruganda wenda rukora wenda nk'amavuta y'inka, icyo gihe ni ukuvuga ngo tugusaba ko ushobora kuba wifitiye uruhare rwawe rwa 50%, ubundi BDF nayo ikagwa inkunga ya 50%. Icyo impamvu tuyita inkunga nuko yo n'amafaranga adasubizwa, ahubwo tureba gusa ngo ese icyari cyagenewe umushinga nicyo wakoze. BDF nanone ikagira ikindi cyiciro cya serivisi dutanga cyo gushora noneho mu mishinga y'abafatanyabikorwa y'abagenerwabikorwa batandukanye. Nkaho wenda nafata nk'urugero, ari nk'urubyiruko rwize kaminuza, ashobora kuvuga ati ngiye mfite umushinga aho gukora ubuhinzi cyangwa ubworozi buvuguruye, ibyo twita agro business.
twese. So icyo gihe nuko agashobora gutegura umushinga we akawuzana muri BDF, twasanga ko ari umushinga wujuje ibisabwa uzatanga akazi, ni umushinga koko wo kuvugurura ubuhinzi cyangwa ubworozi, icyo gihe tukamusaba yuko akora umushinga nibura utarengeje miliyoni 10. ubwo nicyo kigero turi gufatiraho ubu ngubu. Kuri izo miliyoni 10 rero tumusaba ko we yishakira uruhare rwe rw'10%, ko buriya buri wese aba agomba kugira uruhare mu mushinga we, andi asigaye BDF ikayamuha mu bice bibiri. Ni ukuvuga ngo tumuhame inguzanyo ya 70%, inguzanyo bivuze ngo azayishyura, tukamuha n'inkunga ya 30% kubera ko aba ari urubyiruko nyine bashatse gukora imishinga iteza igihugu imbere, nawe yiteza imbere byinshi. Imana cyane Innocent ku gisobanuro kandi ibintu byumvikana yaradusobanuriye, bamwe bari no kudukurikirana byizeye ko abenshi batari bazi n'izi serivisi. Urumva ko mufite serivisi nziza kandi zikenewe cyane, zifasha n'urwego rwose, haba urubyiruko, abadamu ndetse n'abantu bakuru. Ariko se akaba ariyo mpamvu twibaza ko hari abantu bavuga ko serivisi za BDF zitinda, ko umuntu yagiye gusaba izo nguzanyo n'izo serivisi zose ko bifata igihe kirekire. Ese wabivugaho iki nk'umuyobozi wa BDF mu karere ka Rubavu? Icyo kibazo mbere yuko ngisubiza ndabanza nsa nkongera kwibutsa nanone serivisi dutanga. So wenda izikunda wenda mpereye kuri za zindi ziri nyamukuru, ngira nk'uko nabibasobanuriye, ingwate ni serivisi umuntu yaka muri BDF ari uko ikigo cy'imari cyavuze kiti wujuje ibisabwa turi ariko kugira ngo tuguhe inguzanyo uraguha n'ingwate. So bivuze ngo iyo umuntu rero aje gusaba muri BDF ingwate, hari ahandi aba yaciye, ubwo agomba kuba yabanje kujya muri banki agatanga y'umushinga we, banki ikareba se uyu ni umukiriya wacu, ese yujuje ibisabwa, ese ni inyangamugayo, no banki akaba ari yihindukira ikandikira BDF isaba yuko twishingira uwo muntu. Aha byumvikane neza rero ko umukiriya hari igihe wenda ajya kubara processes umushinga we wafashe akawubara kimujyana muri banki. Iyo ujyanye muri banki rero hari igihe ahita abara ko nyine we yatanze umushinga muri BDF, agahita yumva ko ubwo nyine umushinga wageze muri BDF ku tariki runaka, ariko nyamara banki hari ibindi igomba kubanza kureba. Iyo processes rero twe nka BDF akenshi burya usanga nta controle tuyifiteho, kubera ko tutangira kubara umushinga w'umukiriya ari uko banki noneho yamaze gusuzuma bya bindi, yo ikandikira BDF ivuga iti uyu muntu twasanze ari inyangamugayo, twasanze uruhare rwe ruhari, twasanze yujuje ibisabwa, twasanze ibyo tugomba kureba nka banki turabyujuje, ariko noneho afite ikibazo cy'ingwate tuzuye, noneho mumufashe. Iyo banki rero twandikiye nka BDF, icyo gihe twe nibwo dutangira kubara umushinga w'umuntu. So rero mbere wenda byakundaga gutinda cyane kuko imishinga yose yoherezwaga ibukuru, ariko ubu ngo umushinga utarengeje miliyoni mu karere ka Rubavu dufite ubushobozi cyangwa se ubuyobozi bwa BDF bwaduhaye uburenganzira bw'uko dushobora kuba twahita tuwemeza, twareba niba wujuje ibisabwa tukawemeza. Bivuze ngo ubu ngubu ari umuntu ushaka ingwate itarengeje miliyoni, ubu icyumweru ntabwo kirenze. Iyo icyumweru kirenze dusupoza dufata ko byatinze cyane. N'icyo kibazo cy'abantu bari gusaba ingwate, urebye n'abasaba ya nkunga cyane cyane tugenera nk'urubyiruko, twayitangaga biciye muri SACCO. Bivuze ngo umuntu ushaka ibikoresho warangije mu myuga nawe yateguraga umushinga akawujyana kuri SACCO. SACCO rero aba ari ikigo cy'imari n'ubundi gifite amabwiriza kigenderaho ya BNR yo kubanza kureba uyu muntu yize imyuga hehe, certificat yiremewe, ese ni inyangamugayo, ese afite ibindi tureba nk'ikigo cy'imari kugira ngo koko tubashe kuba twamusabira inkunga muri BDF. Wenda waraciye muri SACCO umazemo nk'amezi nk'atatu, so icyo gihe rero umugenerwabikorwa we abara ngo umushinga kuva nawe utanga akumva ko wahise ujya muri BDF, ariko ntasobanukirwe yuko hari igihe runaka wafashe mu kigo cy'imari yasabiye. Of course wenda n'igihe ugera n'iwacu ugasanga wenda cya kigo cy'imari cyamusabiye, kubera ko mwibuke yuko ari ingwate ari toolkit, ntabwo umukiriya ari we wisabira direct muri BDF, ahubwo ni ikigo cy'imari kimusabira. Hari igihe usanga cya kigo cy'imari mu kumusabira hari utuntu natwe kibeshyemo wenda dosiye ituzuye, so ubwo bikaba ngombwa ko tubasubiza wenda tuvuga tuti muzuze n'ibi ngibi, ariko mu rwego rw'uko dushaka kugira ngo icyo kintu cy'ubukererwe kiveho muri BDF, niyo mpamvu twagiye dushaka uburyo dushobora kugabanya iyo turnaround. Aribyo nari nababwiye yuko imishinga itarengeje miliyoni itazajya yirirwa izamuka, ahubwo twebwe ku rwego rw'akarere ariko tuzajya twicara tukavuga tuti uyu muntu koko inkunga arayemerewe. Innocent uhagarariye BDF, tubibutsa n'abaje badukurikira aya masaha mu karere ka Rubavu, abisobanuye neza, aho abisobanuye ko
hari ubundi buryo bworoheje kugira ngo ubone inguzanyo, kuko hari abantu benshi bakunze kuvuga ko ari BDF yabatindije, ariko ahubwo hari izindi nzira bakagombye gucamo kugira ngo buzuze bya bindi banki ibisaba. Niyo mpamvu tugize amatsiko yo kubaza ikibazo ngo ati ese ko abantu benshi bari bafite icyo kibazo cyo kuvuga ngo BDF iratinda, nticyaba ari cya kibazo cyo kuvuga ngo ntabwo mugira umwanya wo gusobanurira rwa rubyiruko n'aba bantu bakeneye serivisi ya BDF, ese mubicisha mu zihe nzira kugira ngo abantu bamenye basobanukirwe byimbitse kugira ngo batagenda bintu. Urakoze cyane, ubivuze neza. Urebye na icyo nakita wenda nk'imbogamizi dufite ubu ngubu nka BDF turi no kugerageza guhangana nayo, niyo kumenya ngo ese abantu koko rero babasobanukiwe inzira yo gucamo kugira ngo umuntu abashe kugera kuri bwa bufasha bwa BDF. Kubera ko iyo urebye ari abavuga yuko bitinda, ari abavuga yuko bigorana, ari abavuga yuko batabona serivisi za BDF, iyo dukoze ubusesenguzi akenshi dusanga biterwa n'uko baba badafite amakuru ahagije. Mu busanzwe uburyo twakoreshaga kugira ngo tumenyekanishe serivisi za BDF, akenshi twakundaga gukoresha inama z'abaturage, tukitabira inama z'abaturage tukagenda tukabasobanurira produits za BDF. Ubundi tugakoresha social media zitandukanye, tugira Twitter, Facebook, ariko noneho ugasanga wenda uburyo bikoreshwamo turabikoresha ku rwego rw'igihugu no gucisha amatangazo, publicité ku maradiyo. So iyo rero turebye ubwo buryo twakoreshaga, dusanga wenda rimwe na rimwe hari igihe dutanga message ariko ya message kaziri imbumbi, uburyo wenda wigenewe adakuramo kuko icyo yakagombye gukuramo. Umwaka utangira 2020 twari twafashe gahunda noneho yo kujya tugenda dusanga icyiciro runaka dushaka gutagetinga. Niba ari urubyiruko twaba tugiye kureba wenda nk'inama y'urubyiruko ku rwego rw'umurenge cyangwa se ku rwego rw'akarere, noneho baturebere ba bantu bari niba wenda dushaka kureba abantu bakora imyuga, baturebere rwa rubyiruko ruri mu myuga aba ari rwo twibanda. Nabwo nitujya kuri iyo message ntiturehereze message ya BDF yose nk'imbumbi, ahubwo turebe ngo muri serivisi nyinshi BDF ikora, ese koko iri bufashe aba bantu twaje kureba urubyiruko rw'izi myuga niyi, tuyibasobanurira ku buryo bwimbitse. Ubwo mu kwibasobanura mu buryo bwimbitse tubabwire icyiza byayo ni ibihe ariko n'ibisabwa ni ibihe, ese wujuje ibyo bisabwa igihe kizafatwa ni ikihe, aho kugira ngo tubabwire mu buryo bwagutse dusange wenda habaye kuzitiranya iyi ngwate ayiteranye n'inkunga y'ibikoresho, inkunga y'ibikoresho ayiteranye na ya nkunga duha aborozi b'inka. Donc dushaka gufata uburyo bwo kwamamaza cyangwa se bwo kumenyekanisha ibikorwa ariko twibanda kuri buri cyiciro n'inkunga igenewe icyo cyiciro, kugira ngo namwe wenda nka OPFA uzanadufasha cyane kugira ngo tujye tumenya ngo ese nize strategy dushobora gukoresha kugira ngo koko ubutumwa bwa BDF butandukanye bugende bureba cya cyiciro runaka bugenewe. Ubw'igisobanuro cyiza duhaye strategy mwakoresheje umwaka ushize n'uyu mwaka nk'uko mubivuze neza, kubera ko imbogamizi yabaye iki cyorezo cyugarije isi. Ese turumva ko hari strategy zimwe na zimwe mwagiye mukoresha mushaka no kuvugurura kugira ngo mugere kuri rwa rubyiruko. Ese ni iki muteganyiriza urubyiruko rwagezweho n'ingaruka ya COVID-19? Urakoze cyane ku kibazo cyiza. Kugira ngo COVID koko yafashe ku nzego zose z'ubukungu murazara, ariko leta y'u Rwanda mu rwego kugira ngo ifashe abanyarwanda muri rusange ngo n'urubyiruko rudasigaye mu kuzahura bwa bukungu, hari ikigega yateganyije cyo twita Economic Recovery Fund. Ni ikigega nzahurabukungu, aho umuntu wese wari usanzwe afite ibikorwa by'ubucuruzi wagizwe ingaruka na COVID ashobora kuba yagana icyo kigega kikamufasha kuba yabona igishoro gihendutse cyamufasha mu kuzahura ubukungu. So harimo rero windows atandukanye, ndibanda gusa ku ya BDF. Ni ukuvuga ngo nk'umuntu uramutse ushaka wari usanzwe ukora ubucuruzi ushaka kujya kwaka inguzanyo yo kuzahura bwa bucuruzi bwawe, BDF tugufasha kubona ingwate, aho tugutangira 75% y'ingwate banki yagusaba. Kandi nanone hari window ya nyuma y'abantu bafite imishinga mito iciriritse bashaka igishoro cyo twita working capital itarengeje miliyoni. So abo ngabo nabo bashobora kuba bagisaba baciye muri SACCO, noneho SACCO nayo ikaza kwaka ayo mafaranga muri BDF
aho buri mugenerwabikorwa tumugenera atarengeje miliyoni yo gukoresha nka working capital. Ntabwo aba ari inkunga, aba ari inguzanyo ariko ihendutse cyane kuko yishyura ku nyungu y'8% kandi tukamutangira n'ingwate ya 75%. So ngira ngo rero urubyiruko nanarushishikariza usanzwe rufite ibikorwa by'ubucuruzi kuba bakitabira mu gukoresha neza icyo kigega. Inzira bacamo kugira ngo icyo kigega bacyungukeho izihe nzira nihe bagomba guhera? Ni ukuvuga ngo icyo kigega kugira ngo ubashe kumva cyangwa se kugerwaho na serivisi gitanga, icyambere ugomba gukora kugaragaza ubucuruzi bwawe kuko bwagizweho ingaruka na covid, ukagaragaza icyemezo runaka cyangwa se umuntu ushobora kwandikira cyangwa se n'isantere y'ubucuruzi ukajyana ikigaragaza ko usanzwe uri umucuruzi ukaba waragizweho ingaruka na covid. Ikindi nanone ugomba gutanga ipatante igaragaza ko wari usanzwe uri umucuruzi cyangwa se ushobora kuba ufite na tini namba. Ibyo rero nibyo ufata ukabijyana kuri sako waka inguzanyo, sako yigasa ikareba niba usanzwe uri umukiriya wayo, ikareba niba usanzwe uri inyangamugayo, noneho sako ubona yikandikira BDF isaba yuko twayihaye amafaranga yo gufasha abo bagenerwabikorwa. So inzira rero nta yindi ni ukuzuza ibyo bisabwa, ufite ipatante igaragaza ko wari usanzwe uri umucuruzi no ufite icyemezo kigaragaza ko wagizweho ingaruka na covid. Ukaba waka amafaranga atarengeje miliyoni ku bantu bagiye gusaba ya nguzanyo y'igishoro cy'igihe gitoya bari guce muri sako. Kubera ko hari n'ibindi bice bananibanzeho aho BNR cyangwa se banki nkuru y'igihugu ariyo ibicunga ayo mafaranga ku bantu basaba biciye mu mabanki manini. Abagenerwabikorwa ba BDF ni akahe gashya babatezeho mu mwaka utaha wababwira? Murakoze cyane. Agashya ngira ngo nkuko nabibabwiye, BDF ni ikigega gitanga inkunga za leta. Bivuga nk'inkunga za leta buri mwaka ziba zigenda zihinduka. Muri aka kanya wenda nk'agashya tugeneye urubyiruko rwize imyuga cyangwa se n'abandi bantu basanzwe bakora ibintu by'imyuga, hari uburyo tugiye kujya tubafashamo twita ikodeshagurisha cyangwa se micro leasing. Micro leasing ni uburyo buzaba busimbura bwari busanzwe bwa toolkit, aho byacaga muri sako ugasanga abantu ibintu bira yuko bitinda kandi n'amafaranga dutanga agasa nk'ahari make. So ubwo buryo bw'ikodeshagurisha rero, umuntu wize imyuga ufite certificate azajya akora umushinga agaragaza ibikoresho yumva yifuza byamufasha kuba yashira mu ngiro wa mwuga yize. So awuzane direct kuri BDF, ahita azana kuri BDF adaciye mu bigo by'imari. So icyo gihe BDF tuzatumuhereza bya bikoresho tutamusabye ingwate, ubwo ibyo bikoresho bito bizajya biba biri ingwate, kandi noneho amafaranga twagennye umuntu umwe yariyongereye, yavuye ku 500 aba miliyoni 5 ku muntu ku giti cye, yaba ari company cyangwa se koperative akaba yaba miliyoni 10. Ayo ni amafaranga tumuhereza, tukamubwira ngo ntabwo ari amafaranga tumuha, ni ibikoresho tumugurira, tukamubwira ngo ibikoresho ugiye ubikoresha ujye ugenda ubyishyura bitewe n'uko ugenda winjiza cyangwa se ugende wunguka. Ikindi cyiza kizajya kiba kirimo nk'ubwo bufasha bwa micro leasing, nuko tuzajya tuguhamo noneho n'inkunga ya 25%. Bivuze ngo bya bikoresho twakuguriye niba bifite miliyoni 5 uzajya wishyura buri gahoro buri kwezi, ariko noneho nugeza kuri 75% by'agaciro k'ibyo bikoresho byegukane bibe byawe. So ngira ngo rero ako ni agashya tubafitiye, n'utundi dushya twinshi tuzagenda tuza bitewe n'uko ikigega kizajya cyongerwa mu mafaranga. Ngira ngo murabizi ko leta y'u Rwanda ni umubyeyi mwiza ihora itekerereza abanyarwanda. Murakoze cyane. Leta y'u Rwanda ni umukozi mwiza uhora atekereza abanyarwanda. Dusoza ikiganiro cyacu, ese nk'umuntu ufite uburambe muri ibi bintu bya business kandi ugiye guhura n'urubyiruko rutandukanye, ni iki wagira inama n'urubyiruko, imikorere yabo ni iki twahindura mu rubyiruko, ni iki twashyiramo imbaraga cyane kugira ngo kampani z'urubyiruko nazo zigere mu rwego mpuzamahanga, tujye gupiganira amasoko n'andi makampani twumva mu bindi bihugu bitandukanye? Murakoze cyane. Agira ngo inama nagira urubyiruko, ntabwo ndi buze kwigira ndende cyane. Umukuru w'igihugu yabivuze neza ati amahirwe ntabwo agushaka ahubwo urayashaka, naho yajya munsi y'ameza ugomba kujya kuyashaka. So urubyiruko rero rw'u Rwanda inama nabigira ni ukureba aya mahirwe ari mu Rwanda. Ari amahirwe dutanga muri BDF, ari amahirwe yuko dufite umutekano, amahirwe yuko dufite ubuyobozi bukuru ukunda urubyiruko kandi buzi neza ko imbaraga z'igihugu ari urubyiruko. Natwe mu rubyiruko rero, ikintu cya mbere, inama ya mbere nabagira ni ukugerageza kubyaza cyangwa se gufatirana ayo mahirwe igihe akiboneka. Tukumva ko tugomba gukora amaboko mu mifuka, ntitutegereze ngo twicare yuko abadukuriye cyangwa se abayobozi bazaza kutubwira ngo dore ngaya mahirwe, ahubwo natwe ni tube proactive, turebe tuvuge ngo aya mahirwe koko turayashaka gute, tujye kuyafatirayo. Yagira ngo turamutse twubahirije icyo kintu cyo kumva ko amahirwe tugomba kuyashakisha,
tukayabyaza umusaruro. Uko byagenda kose urubyiruko rwacu cyangwa se urubyiruko rw'u Rwanda twazaba imbaraga z'igihugu koko nk'uko ubuyobozi bwacu butwifuzaho. Murakoze cyane. Umuyobozi twari turi kumwe nawe ni Innocent, nk'uko mwabyumvishe tugitangira, ni uyoboye ikigo cya BDF, ikigega cya BDF mu karere ka Rubavu. Murumva ko twamubajije byinshi kandi yabidusobanuriye neza. Murakoze cyane kuba twabanye nawe muri studio yacu umuyobozi Innocent, kandi tubararikira ko mu kiganiro gitaha tuzaba turi kumwe nawe live muri sale yacu, muri studio zacu, n'urubyiruko rwari rwadutumye ibibazo byinshi bitandukanye. Tuzabaha amahirwe yuko muzamubaza ibibazo ari imbere yanyu kugira ngo mubaze nawe basubize ibyo bibazo twari tubafitiye. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.